cyangwa se mu bindi tutazi ariko washoje izo nyigisho Dr. Ngirene, Dr. Vincent Biruta, Dr. Sabin Sanzimana, Dr. Runaka, Dr. Twaje Utayisire, Dr. Paul Gitwaza muri teoloji, abantu nkabo baba Dr. Tukajya kumva tukumva nabandi hanze atuzi turebana. Twari turi kumwe ejo. Bugacya bakatubwira ngo hari ahantu ngo bagiye kubona diplome, ngo ni ba Dr. ni ba masters. Ibyo bintu. Ntamba bazuri masters. Ejo haje ni ngo ni masters mu gitondo aravuga ati ara hantu bambwiye ngo nige mu gitondo bamuhe masters. Masters y'ukwezi baho. Ahubwo se kurawe ugiye muri logique ba. Icyo kibazo mfite. Maîtrise yigwa imyaka 2. Ubonye ko n'ubu ngo bagiye gusubiza kuri kaminuza mu myaka 2. Buri sense ubundi yari twiza twiza ari imyaka 4. Yego. Twiza ari imyaka 4. Twiza ari imyaka 4. Twiza ari imyaka 4. Yego. Bashyetse ngo bafite gusubiza ya myaka 4 mwarabyumvise. Nyamara kuzuza imyaka 4. Lisansi ugomba maîtrise ugomba kwiga imyaka 2. Kandi ubwo ugomba gutsinda amasomo yose no gutindamo. Yego. Doctor ushobora kuyiga bitewe n'impamvu icyo bita by research. Ushobora gukora doctor ukubera kubyo ubushakashatsi gusa akabona kwicara mu shuri ugakora ukayikora ukayibona. Nibura ni imyaka 4 itandatu ukongeraho ibiri ikaba itandatu ikajya 4 cyangwa 3 bikaba imyaka 9 kugera ugere kuri iyo level uri ku ntebe kuri wiga gusa online ushobora no kwigira mu rugo rwanjye tutavuganye ariko ibyo twasobanura gusa icyo mbona cyo Claude twe yambaye ikanzu ya graduatinze avuga ko ya graduatinze afite n'indabo ariko bamuhereje indabo ntabo twabonye avuga ko ya graduatinze ntabwo yatubwiye ishuri yizemo ntiyagaragarije si ishuri yizemo ahubwo yagaragaje ikanzu iriya kanzu umuntu wese ntabwo ashobora kuyikodesha akayambara reka maze nkubaza ntabwo byemewe ko umuntu yakodesha ikanzu akayambara akavuga ibyo bya mbere yego ariko Reverend ntambabazi ndakwinginze abantu iyo tuje kukureba abantu baba gukeneye ibintu bifatika kuko ndabizi ugira zamaguyi z'amacenga ukanyura hirya aha sawa ikibazo yewe watangiye urambaza yego yababwiye université yize yego kutayivuga n'uburenganzira uburenganzira cyo ntago tugomba kuhinjira icyo cyakabiri ya kanzu umuntu wese yayambara umuntu wese yayambara yanayidodesha yanayigira yego ikiyigira nicyo wakoreye rero kutakubwira kaminuza cyo si ikibazo no kuba yambaye si ikibazo ahubwo ikibazo biremewe ngombaza ntago nca ngo nyimaguye ntuzinyamunya maguye ni ibintu bicyane ntamunyira maguye mutese gewe twariganye mu ishuri rya teoloji igitwaye mawusi ndarizi ryabaga hari ba Samweli bari abatambutsaga ibiganiro kuri intuze muri abo hari harimo n'abari n'abandi hashatse kuvuga nyuma yaho byagiye kuri uriya mu mwa Apotre Joseph Munyakabanda twambara utesi ntabwo yambaye uwo mwaka urarangira icyakoze diplome certificate nyirango yarayibonye icyo gihe ejo bundi arifata abwira abantu isi ngo yatangiye kwiga 2019 kandi yibagirwa ko twiganye umuntu ejo bundi arambwira ati asanga muhiri wanjye ambwira ati nje kukugisha inama hari umuntu w'umubishopu witwa bishopu wambwiye ko yampa diplome ya lisanse ya teoloji muhaye udufaranga dukeya ko namutesi yayimuhaye ejo bundi kandi akaba yarambaye ikanzu izo diplome urazivuga hiki nijye ubyivuge si wowe ubivuze subiza ibyo mvuze ibyo nabigusobanuriye kare nakubwiye ko izo diplome ubwo kibazo uri gushaka kuvuga icya mbere ngiye nkubwire wowe urumva ko we na pasiteri Mutesi muraziranye turaziranye ubundi uriya muntu muraziranye turaziranye ndabyemera kandi mwahuriye ku bintu byinshi pe kwa je technique ariko yo ntayirimo oyi je technique sinzi systeme kwa je ibyo mvuga uhurira ku bintu byinshi ntabwo mvuze ibyo je technique abantu badashobora kumenya ntabwo mvuze ko muziranye kubijyanye no abantu ba bakundana urukundo rurenze urwego cyangwa ibyo mvuze ariko bigaragara ko hari ibintu byinshi mugenda muziranyeho mwagiye mubanaho mwati sinamukoresheje ati yarankoresheje undi ndamushima undi simushima bigaragara ko ibintu byinshi mubiziranyeho murabiziranyeho pe ariko yindi
dushakira abantu baza tubahe diplome ubu ntabinyibwira ku famu kanaka twarayimuhaye kanaka twarayimuhaye pasteur ntamba bazitwara mwingize ngo azige arabyanga nubwo banze kuvuga hariho gihe ndahaza ariko simpavuze ariko narabyanze warabyanze yaba ndabinyemere ko wabyanze urumva icyo gihe pasteur rwibasira we yagiyeyo wo muri Betsaida uhitwa kanije abo yagiyeyo mu gasiyata ndemewe wageze muri ubwo buryo bwo cyane bikomeye hanyuma ubwo rero rega gemaze kwangira babiri hari n'indi rira handi hano kwa je system rero icyo twavuga uyu munsi wa none nuko nibyo tuba tugira ngo kubera ko abantu bakuzi nk'umusaza umunyangamugayo utanga ibitekerezo Bishop Jean Mugisha uramuzi atari cyano yitwa Jean Mugisha atari cyano yitwa Mugisha Rwanda ariko ko wa Mugisha ni benshi umugabo yitwa Jean Mugisha aragira ati buriya nemera umusaza ntambabazi ati kubera ko agira amagambo y'ubwenge yari navuze ati hari umunsi ngo arashaka kuzakujyana muri hotel imwe ntabwo yayibwiye ngo akugureyo kofi ahubwo yaravuze ngo arashaka kuzamusezeranya uzamusezeranya munsi yabonye umugore Claude nawe ndaza zakoko igihe cyose nkiri muri ADPR ntabyo nakora uyivuyemo se ntabwo nenda kuyivamo burya abazivuyemo bose bateganyaga kuzivamo se mu burenganzira bwabo n'inshingano zabo igihe cyose kigengwa n'amategeko y'itoro rya ADPR mu Rwanda mu gihe nkiri munsi y'amategeko agenga sinshobora gukora icyo kintu ko nabanyuranije n'ibyo nemeye n'ibyo nasinyiye byose ariko mu gihe naba ntakirimo wabirangiza ariko ko shimije urakumvise ariko buri gihe nakumvise buri gihe reka tuvugire ijambo yego igihe ukiri mu muryango runaka itorero runaka yego okay kubera natwe buri munsi wa none ugiye ukoreba baravuga ngo itariki 17 z'ukwezi kwa 9 2014 pasteur Ntambabazi yari mwarimu itariki 2 z'ukwezi 10 z'ukwa kabiri twamusengeye ku pasteur itariki 15 itariki 15 12 z'ukwezi kwa 12 yego pasteur Ntambabazi twamusengeye ku burevera ugiye mu kicaro cya DPR usanga amasezerano nasezeranye yigeze gute ari menshi arahari nyine arahari mazira hari n'itariki bazira kigera mu gihe ukigengwa n'ayo mategeko icyo cyose wakora kinyuranije n'amategeko yego kuba mu muryango umwe kubera ministries abantu benshi nabo bakubatiza banava no hanze ndabwira ngo amategeko ntabinyemerera ubwo nemerewe kubatiza ariko nemerewe kubatiza mu nciye muri wa murongo tukirahura noneho sasa yego ni wowe wizanye ibihugu by'Uburayi, Ubwongereza, Canada, Amerika na Australia, mwese turabasuhuje muhabwe umugisha w'Imana. Kuri kamera turi kumwe na Prince ndetse na Hori, ariko turi kumwe n'umutumirwa, umubyeyi, umusaza, umunyabwenge, umunyabumenyi, Reverend, umuhanuzi kandi metre mu bya mategeko nitubwira ngo metre mu bya mategeko ntabwo ari bya bindi abantu bavuga ngo umusomyi bitabo biraho gutyo gusa oya nibyiwe yarabikoreye kandi turamwemera nawe kumwemera n'uburenganzira bwawe ariko turamwemera kandi aremewe mu byayi ntambabazi turakwakiriye Reverend
Ya murakoze cyane Imana ibuhe umugisha Pastor Claude kunyakira kuri ayo macano yose ntari bashe gusubiramo. Oya nta kibazo. Ariko nishimiye kubona Holly, nishimiye kubona Prince. Imana ibahe umugisha. Murakoze Rwanda TV ngirango. Yego. Nazamuka TV. Ya na mugisha Rwanda TV. Rwanda TV. Ndanezerewe cyane Imana ibahe umugisha kumpa ikaze. Yego. Ntibiba byoroshye kuvugira kuri kamera zingana gutya ni mikoro nk'izi zose ariko kubera ko Imana iba yakoze uko ishaka nabyo ni byiza reka tubyakire wakoze kuza kandi mukaza kusanga hano ku biro ndabashimiye mwiyumve mwikaze nange muri bino biro turimo murakoze cyane ikaze TV Rwanda yabonye n'igihembo ubu turi mu nzira tujya kucyakira mu bantu bazagifata ubwa mbere cyangwa tuzashimira bikubitiro nawe urimo kuko hari umurimo wakoze ku Ikaze TV hari imitima benshi yahembutse hari ubujyanama bwinshi watanze bityo rero turagushimira kandi tugushyiramo icyubahiro ukwiriye kuko icyubahiro cya mbere ni cy'Imana ariko abo kubahwa atububahe mushumba ntambabazi amakuru y'imizi makuru ni meza ndashimira Imana cyane mu buryo bukomeye kandi numva Imana iri mu ruhande rwacu mu nzira runaka cyangwa mu bundi buryo runaka yego ndamahoro pe atari uko intambara zivuze uko ubwinshi bw'intambara bugaragaza imbaraga amaze kugira yego y'abakurwanya bawe benshi ni kugaragaza ko ari ikintu ufite nawe ukabarwanya yewe iyo y'abakurwanya ari benshi nawe urabarwanya ahubwo uvuga ngo barwanisha iki aho press umuntu yagutera ntibitabare aho kuvuga ngo barwanishe ikintu cya mbere intambara y'amagambo uyirwanisha guceceka yes ntacyo reka tubanze tu intambara y'amagambo irwanisha kugira gute guceceka kuruceceka intambara y'ibipfunsi irwanisha kwiruka kwirukanka cyane buriya no kurwa no guhunguka kwiruka nabyo ni strategy y'intambara mushumba mwambaye neza uhereye ku nkweto ipantaro ayishati made in Rwanda agasatsi keza uyu mu saro wakogoshe muri saro aremewe uzamubwire ko hari abantu bamubwiye ko yemewe kandi rwose ariko ntazagira ibyarenzaho cyangwa ngagabanye azajya ahora twogoshereza umusaza neza mubyeyi rero turagushimiye mumeze neza ukuri nta kibazo turabibaza ubumwe bw'abera ministeri buremewe ubumwe bw'abera ministries itari idini ntibe nitorero prince ndasaba ko mukwegira iya foto yose kuko turi muri ofisi y'umusaza y'umubyeyi iriya foto yose muyikwege abantu bajye kuri cano yitwa ubumwe bw'abera ministries hanyuma dore hariho telefone hariho Facebook WhatsApp hose baramusangaho Revera kuri Instagram Revera Ntambabazi Jean Baptiste iriya foto muyikwega yose muyizane niba ngombwa tuyigire data munere byose birashoboka mubyeyi tuje muri ofisi zanyu tumaze iminsi tutabonana abantu benshi baratubwiye bati kuki mutayegera umusaza tukababwira tutariko kumubona nabyo niba byoroshye kubera akazi kenshi gatandukanye muba murimo mu kigande baravuga ngo kujanjabira abantu cyangwa se gufasha abantu mamufasha abantu batandukanye kubasengera kujyana mu mategeko ubujyana mu byo gusenga ibintu utu n'utundi amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka uburo natwe twicaye muri ofisi y'amavuta akandagira amateka karibu murakoze cyane mubyeyi Reverend Ntambabazi mumeze neza nakubwiye ngo kurinda amahoro muri amahoro muri iyi minsi hashize igihe kitari gitoya social media izengurukaho ibintu byinshi hari ibyo waba warabonye mukavuga uti nabonye ibintu nibi nibi birantangaza rero nta mwanya njya mbibonera ntakubeshye buriya ntabwo mbibonera umwanya kuko mba nibere mu kazi kanjye icyakora ibijyanye n'amategeko bijyanye ni nuko igihugu kiri gutera imbere bijyanye nuko nakuraho ubumenyi ho mbijyamo n'ikiganiro cyiza naburankoraho nkumva ibyo ari byo yego nakumva ibintu ari ibiganiro bidafite icyo biza kunyongera nkacaho ariko akenshi igihe nibanda ku bitabo nibanda ku bantu b'abahanga bavuga nibanda ku bintu bijyanye n'ubuzima ariko n'ibindi simbura kwibona gutyo kuko buriya mu bintu byiza nasaba n'aba YouTubers
kujya mukorana nubona link y'umuntu ugapfe gutamba gukoreho nushaka wumve iminota mike ariko wowe gusuzugura wumve iki umuntu avuze ko hari igihunda akora ugasanga harakana avuze ko ari gakenewe yego so nuko roje nyine ndabikoraho hari sinavugira ngo kigamo ndakirangiza kaze nk'ikaze Rwanda TV iyo nyibonye gutya mpita ndeba ibintu bijeho mba notification ndayibona zambuka nkanye ndabibona n'abandi bose ndababona natwe nuko umwe bw'abari wa producer turaho nkumva topic nakumva ari bya bintu biri hanze aho ngaho bidafite ikintu byungura umuntu bidafite inyigisho runaka yego gahita bikomereza nuko mbikoraho giye nuko mbibamo munugo rwego yego kandi singa igitekerezo cy'umuntu singa nibyo umuntu yavuze ahubwo ndibaza ngo ingaruka z'ibyo yavuze yabazize yego nakoze cyane nakoze cyane yego uyu ni mu byeyi Reverend Ntambabazi tubibutse kandi ko tukiri mu minsi ijana yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi umwaka w'1994 wowe rero uri umunyarwanda wumva ikinyarwanda umunyarwanda wavukiye mu Rwanda cyangwa se wavukiye hanze y'u Rwanda ni gahunda y'abanyarwanda twese kwibuka genocide yakorewe abatutsi 1994 twibuke twiyubaka hanyuma mu byeyi Ntambabazi Taseti Tusi uramuzi ndamukunda cyane muri hanze mwiza cyane ejo bundi umubyeyi we Zashe yarasinziriye yitabye Imana yavuye muri iyi si kwa kangahe twari turi ku kamonyi gushyingura papa wa Taseti Tusi hanyuma nta jambo wamubwira Tasiye namubwira ngo yihangane nagombaga no kuza kumutabara ariko urazi ko muri Butare turi muri igikorwa cyo kubutsimbwa cyo kugira ngo hari imibiri yagiye iboneka yego ndabizi yego ni umubyeyi wagiye na urimo na urimo nari ndiyo rero ndi muri igikorwa ko mu ruko muza kumuvuga imburo ko zwe ko cyatsana mariyo ne ko gwa nindi mariko narabirebaga n'umugabo nkunda yatangiye kurimba mureba ndamwubaha kandi namubwira ngo niyihangane birumvikana kubura umuntu ntago biba byoroshye ampisi umubyeyi yego yihangane Nani banana mutaba yari kurumba naye ndi muri ibyo ngibyo cyane ko tuzanasubira ku itariki 18 kwibuka ko tubasha no kubashyingura mu cyubahiro 18 zo kwa gatanu kwa gatanu kandi burema ndashimira Imana mutima wanjye nararuhutse yego ko nabonye imibiri y'abantu banjye mu Rwanda ruhutse myaka 13 Imana yahabwe icyubahiro kuko hari abagishakisha n'ubu batarabona imibiri y'ababo ariko uko biri kose tubabwire bihangane mubyeyi Ntambabazi tujya gushyingura papa wa Taseti Tusi hari abantu benshi bibajije ibintu bibiri cyangwa bitatu ubwo nyakwigenda Pastor Theogene Inzahuke yakoraga accident mu gihugu cy'Ubugande mu karere ka Kabare gasinzira akava muri uyu mubiri Taseti Tusi abantu baragira bati niwe muntu wa mbere wafashe ya mbere ajya ku Kiriyo akajya ayobora gahunda z'Ikiriyo kwa nyakwigendera ntarabana muri Rurindo kwa nyakwigendera Theogene iminsi yose ntabwo yigeze abura kandi yabaye muri izo gahunda abantu bakibaza bati kubera iki umugore wa nyakwigendera Pastor Theogene wa Nyana Asia atagaragaye mu gutabara Taseti Tusi ayoze kuro karame hari ubwo Tasi icuze ibyo yakoreye nyakwigendera oya none se ubwo ni kikatamutame mu buryo cyangwa ubundi cyangwa tubwiye ni ikibazo Asia yari afite kihari uko buriya kuvuga ngo abantu ntibabonye umuntu ushobora kutabona umuntu physically yego ariko hari ukundi kuntu wamubonye hari ukundi kuntu wamubonye ukuntu umuntu ashobora kuza ntaboneke kandi ikindi cya kabiri burya mu buzima tugira ibibazo bigenda bitandukanye njye kubona atarabonetse ntibyaba urubanza rurerure kuko hari ukundi kuntu abana avuganye kandi abana akoranye niyo bitanaba ikintu cyose kigira umwanya wacyo kandi nta wicuza ko yakoze neza reka tumushimire icyo yakoreye mu rukwa nyakwigendera nanone ibyo yarabikoze kandi batamubabaje cyane ko atahagaze no kuri YouTube ngavuga ati birambabaje kuko burya abo batase twaravuganye nawe ku murongo wa telefone abo batabaye bose ntabwo ariko bagutabara burya pasta nuko abo watahiye ubukwe siko bose bagutahira ubukwe kandi abo ibyo ni impamvu tutatindaho cyangwa tuvuga ngo uko biri kose umuntu ashobora gutabara undi mu buryo cyangwa ubundi rero kumva gospel kubera ko abo muri sekira baba bavuga ibyabo baje hadabo wa Brian bandi yandi ba Bruce Melody n'abandi
ariko twembe tuba turi mu gisata cyangwa tuba turi mu gice cya gospel ntabwo turi muri sekira abantu babibaza bati tasete tusi ni umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza imana mu itoro rya ADPR mama pasteur wanyana asia no umugore wa nyakwigendera pastor Theogene Nzahuke wari pasteur mu itoro rya ADPR nawe tukubajije nka revera pasteur wayoboye itoro rya ADPR mu maparuwasi atandukanye wari wowe ku rwego rw'igihugu ariko byose birashoboka umuntu akiri mu isi agihumeka ubuka abaziba nta wamenya niyo mpamvu rero twari tukubaje tuti nk'abakristo banyu abantu babibaza bati twabonye umushumba wa ADPR wasajije mutwara mubonye ndetse n'abadiakoni bamwe bo mu gatenga twara babonye n'abakristo batandukanye mu itoro rya ADPR nkawe turakubajije impamvu turazumvise ariko ntabwo twigeze twumva uruhande ya kwa mama pasteur abantu bakavuga bati iyo habaye igikorwa cyabo muri sekira mama pasteur ajyayo none kuca tatabaye tasete tusi nagushubije kare ibyo bintu nakubwiye ngo ashobora kuba yaramutaye mu buryo cyangwa mu buryo umwe cyangwa ubuntu kandi kuba ataboneka yanaboneka ntabwo byagombye kubishundende yatuma abantu batekereza twe mu ruhande rwacu rwa gospel sengira ngo abantu bose niko bashobora kuboneka ahantu buriye nawe afite indi mpamvu ariko kimwe no kuyamutaye mu buryo cyangwa mu bundi kereka hari izindi mpamvu cyakereka n'ubari izindi mpamvu wowe urayizuze Chita yakoresheje ikiganiro Mutesi Pastor Mutesi ya musanzi we aramubwira ati ujya wumva indirimbo za za Tasi ati Mutesi ati ndazumva cyane ati ari n'indirimbo ya Tasiye naririmbye kamara hano mu rusengero ati nyirusengero abwira ati uvuga umvire mu rusengero ati ibyo bibazo zanye byo ndirimbo simbishaka ati rero tuzamutabara Mutesi nawe ntabwo abantu bamubonyeyo kandi Tasiye ubwo Mutesi yagiraga ibibazo ngo byo kubura uwo yakundaga Tasiye yafashe imodoka n'umudamu nabo bajyayo imasaka kukiriyo ibyo bitaga ikiriyo nakubwiye muri bundi buzima ntabwo ibyago burya ntibiteguza yego ushobora gutungura umuntu gatungura abantu aho naho kuba atarabonetse ashobora kuba abonetse mu buryo bumwe cyangwa ubundi twatwemera burya umuntu ashobora kuboneka mu buryo cyangwa umwe ubundi cyangwa yanabura akagira ikindi yakora nabyo numva nta ntambara ndee cyangwa ntagire n'icyakora cyangwa ntanaboneke ibyo byose nta ntambara irimo nta kibazo kirimo nta impamvu yo kubitindaho ntabwo abantu bose ariko baboneka kandi siko bose babura uwabuze abayabuze babonetse abayabonetse ikingenzi nuko bwa bushuti bwa rafite aho bakubuhuriza mushumba Reverend Ntambabazi uri umuntu abantu benshi bakunda kandi bitegererezaho nk'ititegererezo uri kitegererezo uru rwandiko rusomwa n'abantu bose abapagani abakristo abizera n'abatizera uyu munsi wa none tugiye gutya nko mu itoro rya ADPR nibishaka Theogene wa muzi ndamuzi mudamu uramuzi madamu we ntabwo muzi ngenzi nzinzi Theogene ndamuzi ndamuzi ari hano za gahanga ndamuzi none si gahanga yabaga ari umusore cyangwa yabaga afite umudamu ariko umudamu we ntabwo narimo wari uziranye na nibishaka utaziranye n'umudamu afite umudamu bivugwa yuko nibishaka yataye umudamu mu nzu igahanga hafi y'umurenge wa gahanga aho bari batuye hanyuma aragenda ajya kwikodeshereza amutana abana babiri aragenda ibyo bintu muri ADPR biremewe muri ADPR biremewe ahubwo se mu bandi madini ho biremewe hari aho byemewe naho bitemewe ni hehe byemewe naho bitemewe amategeko y'u Rwanda ntuzi ko yataye urugo divorce yemerwa ubwo twagiye mu myemerere hanyuma turaza mu mategeko nyuma wowe se wapurika amategeko yawe wize ariko ubu ndimo ndakubaza nk'umushumba sindaza ku gisata cy'amategeko ariko ntekereza ko nawe umunsi yari atarajya muri ADPR igemuza akiri muri Methodist muri Methodist nta mpamvu nari kubijyamo so ubwo yagiye muri ADPR yaratandukanye n'umudamu ntabwo mbizi ngiye duherukana kuko batandukaniye igahanga ngiye muheruka muri 2016 kuko nayoboraga na 17 nabaga ndi n'ahangaha nza kujya hanze ariko ndamuzi nzi babana nge nawe azi ko tunaziranye mu by'ukuri kwa byo twagiye tuganira ku by'urugo rwe ariko ntabwo ndi umwe muri iyi myaka n'izi imvi ifite zo kujya kuvuga ibyo wavuganye n'umuntu ntabishoboka biriya bintu ntibikunda ariko nemera ko azi neza ko nge nawe twaganire ku kibazo cy'urugo muri icyo gihe bakimara gushakana twaraganiriye byinshi pasteur yumubwiye iby'urugo ijambo akubwira nawe urarizi yego uraryibuka pasteur ihangane ihangane ni ko bimera urugo wivamo kandi ikindi burya iyo wumvise ururimi rw'umuntu umwe wirinda kugira comment ushyiraho
Sinzi no kunyumva. Ndibona kumva. Ko uyu muntu ari umwe akubwira uko yarenganye kurutaho. Ariko wajya no kuwundu ugasanga no yarenganye kurutaho. Yari uticeye ngo uhuze abantu babiri ubumve ikibwira umuntu nigira gute? Ihangane. Bibaho. Genda ugiye gukosora, so urumva ro nubwo tuzi naziranyeho. Undi muza kubutumwa. Ahantu hose bamutumira kigisha ni cyo muri urwo rwego. Urumva ko hari n'igihe abantu ba kamwandikira niki wa musaba ntabwo tuye tubishuti naramuyoboye waramuyoboye kandi mu pasite ni inshuti y'abakristo ariko umuntu bikiye telefone buryo ubufite icyo oya tubikaniza abaduhemukira telefone ni ikiriyo papa mugabo niyo inama wamugira inama ijyanye n'iki gusa ijyanye no kubavuga ku mugore yamusutse akadobo mu kanwa k'inkari kuba umugore yacuranze indirimbo z'icyunamo kandi atari mu gihe cyo kwibuka Jenoside hari igihe cyo gucuranga indirimbo zo kwibuka n'igihe cyo kudazicuranga ikibazo Claude we gihe reka mubwire rero pastor karame ari ibintu by'imbaza nkumva birashimishije bikanasetsa cyane eh oya ariko tuba tujya gutumara abana amatsiko y'ibyo bibaza ubundi baki ubundi ikibazo kuri igisubizo nyacyo nitebuje n'ugifite cyakabiri gifitwe n'uriya mudamu oya tuje nirabyemereye Ya kuri social media arabyemeye hari n'abyemeye nabikomanta hiki byemeye nabikomanta hiki gusa ntekereza ko hari akantu nge nzamubwira kuri telefone ntavugira hano bihangane kuko yugumye wakabwiye abantu bose se bakugujyana mutanze I'm so sorry ku bigarana bino iyo ukoze iriya bira bintu byo kuvuga kuriya hari igihe abashinzwe uburenganzira bwa kirimwe umuntu bashobora ko kwangaje kese runaka tuzabiganiraho gusa ntekereza ko ababanye n'abasangiye byose yego batagombye gushyirana hasi ko byamera kose ko sindumva nawe uri mu divorce cyane sindumva utubwira ariko ubu ndubatse ubu sinyina mu divorce ariko ubigeze kuba nigeze kuba uzi n'akabaro kabyo ikijana ku ijana cyane ko burya mu bandivorushije umwe muri baricuza cyane bikomeye ibyo rero kubize birumvikana ko uzi uburibwe bwabyo ariyo mpamvu nenda no kuganiriza abakozi b'Imana badukurikiye yego umuntu wese wicaye ku ntebe abandi baburiyeho ibyishimo akagira uwo yishima hejuru waburiyeho amahoro akagira uwo yishima hejuru niba wariceye niba wicaye niba wicaye ku ntebe y'urukumbura ryewe n'urukundo uguwe neza uri guserebura uwo amahoro yumva nta bundi buzima afata icyemezo kitari cyiza kuko nemera kuko nebera divorce ntago ari icyemezo cyiza yego yewe navuze ko ari urupfu umuntu yongera kuzuka nubwo atari urupfu ngo bamurenzeho igitaka navuze ko umuntu azuka yabonye umuzura muri icyo kibazo urakoze cyane aho rero ngiyewe niyo mpamvu iyo ngeze ku bantu bakoze divorce abantu bageze ku ngo zibanye nabi abantu bageze ku bantu bahanganye gutyo iyo mpageze ndirinda cyane kugira ngo ntagire uwo njomba igiti cyangwa igikwasi niba intebe twicayeho y'urugo rwiza ubuzima ubayeho umwana biga umunezerewe hakaba mugenzi we waburiye amahoro kuri iyo ntebe wigira impamvu yo kumwongerera igikomere mu kindi ngo ni uwo gutabarwa no kumusengera so ntekereza ko rero ababanye mu cyumba kimwe bakanabyarana yego tumenye neza ko amavideo dushyira munsi hano ku isaha ngaha uwo ushobora kuyisiba muri telefone cyangwa ukayisiba muri mashini yawe ariko guguyira irayifite bana yo dawunodinze wa kera bya bintu wavuze bikazagaruka bifite indi sura n'amaropo n'amaropo babifitiye hariya bikanagaruka nta n'impamvu rega ikiganiro cyose gisohotse ntabwo urari ikiganiro gisohotse yego ukagiye wihenda ko bose bakire byo atakidawunodinze sibyo ntibibaho cyane bikomeye cyane nk'akantu nk'ako rero kibaza ngo aka kantu wavuze kameze gatyo abadukomokaho n'abandi tuzajya kubana nabo nibaramuka bumvise karya kantu gusa ariko ahanagaruka mu kintu kimwe akababaro gatera umuntu kuvuga ibintu rimwe na rimwe bitari biteganyijwe byamucitse yego burya mu bintu Claude ngiye kukubwira hano niciye kuri izi kamera zawe cyane ku kaze TV n'izi za muga turiho nta kibazo cyose amarangamutima yasumbye ubwenge ibivugwa byose bihinduka amakosa yego kuko amarangamutima bawumva abantu bose bagukunze bakwemeye bari bukwakire ariko ubwenge burakubwira ngo itondere kino kintu ejo wahora nacyo mubwe muri sansi itariyo bigasaba rero ko umuntu agomba mbere yo gutekereza kuvuga ati ikintu muze kiraza kumera gute kirasangahe kiragenda gute nibihangane nibwira ko ari we ari n'umudamu we
imana ifite icyo bateguriye kandi kizagenda nta ngorane. Yego. Dusoza kuri nibishaka tukayinekeza ku bintu. Umudamu we aragira ati nibishaka ntabwo atunza abana, ntabwo abishyura mituweli, ntabwo abishyurira amashuri. Birakwiriye ko umubyeyi niyo umugabo yatandukana n'umugore, birakwiriye ko ajugunya abana. Kintu cya mbere ubanza kureba, hari tubanza kureba mu bintu bibiri bikomeye twumvikanaho kugira ngo divorce urayisobanukiwe cyane ijana ku ijana. Ubundi kino gihe ntabwo kigombera ngo ni umugabo utunga cyangwa ni umugore utunga, ufite ubushobozi ufite ubushobozi wese ni ukora ibyo bintu, si byo tugendana cyane. Ufite ubwo bushobozi rero ashobora kuba niba atabufite twamushyigikira bikaboneka, harya ashobora kuba atabufite. Nibishaka aba mu nzu y'ibihumbi ijana na mirongo, hanyuma abana baba mu bihumbi mu ya makumyabiri na bitanu irangaye hani murambi ya Gatega. Kibazo kireza. Kibazo gihari kurya ngo ni ikibazo, ibintu byose ni sakasi. Sakasi bisobanura ibibazo. Kuno rurimi rwe. Ni bisakumye byose. Ni bisakumye byose ni ibibazo gusa. Ya buriya rero buri mugabo agira igenamigambi ry'abana be. Buri muntu akagira n'uko acunga ibintu bye. Navuze ngo abaye wese aravuga. Ariko buriya hari ikiganiro nashyize kuri channel y'iwanjye bazayireba. Ku umwe bw'abera bazagiye bareba. Cyama banagiye ntibazagiye ahubwo bagiye. Iki kivuga ngo mu makosa arindwi ugomba kwirinda mu buzima. Yego. Kuvuga ibibazo by'umuryango wawe. Kuko bamwe ubibwira. Baravuga tawa. Yego. Bakishimira ko bikubaye. Abandi bakumva ntacyo batwaye. Abandi bakumva ahubwo ntabwo ngifite. Yego. Aba bake muri bo niyo bashobora kuvuga ati uno muntu wamusanga. Rero mu makosa mu buzima dukora, kuvuga ibibazo bya famiye, kuvuga ibibazo by'aho ukura imbaraga, kuvuga ibibazo by'umushinga utegura, byose zana ikibazo. Ntekereza ko nibishaka nk'umubyeyi azi neza uruhare rw'umupapa ku bana be, kuko abana tubyara ni amaboko yacu mu zabukuru. Yego. Ibyo ntekereza nk'umugabo afite plani yabyo. Afite plani yabyo. Tumusabire kandi Uwiteka abashoboze, kandi Uwiteka niwe byose. Bwana Reverend Ntambabazi, dukomeje kugushimira turi muri iki kiganiro. Navuga nti rero uyu munsi wa none turimo turareba mu itoro rya ADPR, ubarizwamo, ubarurirwamo, havuzwemo byinshi. Havuzwemo ko bagomba kwimika abadamu bakaba bashumba. Harimo ikibazo cyangwa nta kibazo kirimo? Harabugire Claude. Mpagaze ku maguru yanjye abiri, nicaye muri intebe yanjye, wiguriye muri ofisi yanjye, ntawunyimuramo. Njye mbona bari baratinze gusengera abakobwa n'abadamu. Abakobwa n'abadamu bari baraheje cyane ko n'ubundi bitwaga ba mwarimu, kandi bagakorana batiza no gushyingira no gusengera abana, byo ntabwo byemewe. Ikindi cya kabiri, hari n'inama batagomba kujyamo, hari inama z'abapasiteri abarimu batajyamo, cyane cyane ku nama zifata imyanzuro runaka. Ntenda kuvuga ko sindi umuvugizi wa ADPR kuvuga ibyo bintu byose. Yego. Ariko ngiye ku ruhande rwanjye, ubundi mu itorero ryacu uko bagusengeye bakaguha umwanya wo kuzamura, ni nako bazamura agashahara kawe. Agashahara kawe bari bararyamye rwose. Yego. Kandi n'ababirwanya nuko burya abantu bose ntibakunda ibintu kimwe. Reka mwereke pastor, tuvuge bino bintu tujye ku ruhande rwabo. Ibaze kugira ngo umuntu akuyobore ari mwarimu. Ari mwarimu. Urangize nawe ube mwarimu. Yego. Ni uko byaje ubutumwa urangije ubaye mwarimu. Yego. Urahindukiye ubaye pasiteri, uranahindukiye ubaye umushumba. Uyoboye wa mwarimu wakuyoboraga akiri kuri ka gashahara gato cyane ko hasi, kandi utamurusha ubuhanga, utamurusha na bwa bushobozi, ahubwo ari ugutsikamirwa. Ese kuba batsikamiwe bagiye kugendera kuri gahunda cyaba ikibazo, cyangwa ADPR yaratinze kubikora? Njye ndabishyigikiye ko iki gitekerezo kivuga cyatangiye kuvugwa muri 2015 turi mu nama y'abashumba. Yego. Abitwa Tom na Musenyeri wabwo, ariko icyo nacyo dosiye mube muretse si iki gihe, ariko turimo turayitekereza ubwo biyimikaga baba bishop.
ibyo niwe byivugiye ariko babaye ba bishop ese bitwaye iki umuntu nita ubundi zina wiyise unaryikura iyo bakwise bararikwambura cyo kirihe kugato mu rwagasana na Sibomana ja cyo giye twari mu nama turimo tuganira mu bidiskitaho iki kibazo mu kihoreye harimo gisoza ariko amaherezo bizagira hari giye bizasoko urumva ariko nyamara iyo giye muri logique ibyo dushoboye barabishoboye abandi bakwitwaza ngabo umugore umwe Paulo yandikira Timoteyo babanze bamenye ngo yarashimbye rihe torero muri iyo torero hari ikihe kibazo noneho kuvuga ati sinshaka ko basengera abadamu warangizwa kubwiriza amatorero yabo nabaki n'abadamu ubwo baratinze genekereza ko cyambere no guhagacira impano zibarimo kabiri nabo bagomba gufata no kurako akoraho gafaranga kinjira ariko amugari njya mbona Reverend Pastor Ndayizeye Izayi byicarana na ba Pastor Rotance na ba Potre Mignoni bagahugura na bagahana ibitekerezo urare bugasanga hari igihe ADEPR izayoborwa n'umudamu kuri uru rw'igihugu kidashoboka niki ni bwo byototeye ko basengera abadamu ku pastor barabafite ububasha nabo bwa kiyamamaza hari amabwiriza ko umushumba wa ADEPR ko umushumba mukuru wa ADEPR hari amabwiriza bigena no kuba umushumba paruwasi amabwiriza bigena kubera iki se bafite uburenganzira barashoboye bari baratsikamiwe ndabivuga nkanje barabizi bwose ngende mu bantu bakunda itorero ryanjye buri cyane yego itorero ryanjye impamvu ndikunda ibintu nka bitandatu navuga kano kanya ariko ndarikunda rero ntekereza ko guha umuntu agaciro no kuzamura abadamu nta cyaha kirimo nta nikosa ririmo wenda umuntu yabivuga ukundi kuntu rega twumvikane byo kuyobora byo n'uburenganzira afite ubushobozi atabikora se yego abisho ufite ubushobozi yabikora barahari abantu barayobora ariko nibura nabo bakagira akantu binjiza bagira akantu bafata bagira akantu n'ukuri nuko umwe mutabyumva mu byivugira kuri kamera mu gato oya turabyumva none se ikibazo kugira umuntu atsikamirwe agere ubwo ajye muri pension agihembwa amafaranga y'umwarimu kandi abo yabwirije uyu munsi bambwira ati we mwarivayo hano bose siko bazamuka mu ntera ariko bafite ubushobozi bafite ibyangombwa bibemerera uwemerera amadini imiryango ivuga butumwa imyemerere ubayoboye ni umudamu kuri urwo rw'igihugu RGP hanyuma rero igihugu cyacu cyemera abadamu kandi bafata ibyemezo kandi bayobora neza ibyo rero twibwira ko nta kibazo byaba bitwaye bantu mukurikiranye ikaza TV Rwanda Zamuka TV Mugisha Rwanda TV umuyobozi w'umwe bw'abera ministries murumva ko abadamu rwose mujyeyo mukore subscribe like na comment abadamu murumva ko bemera bikaze kandi twese turabemera mushumba tugushimiye kuri icyo gikatwa tugezeho tugiye kukindi igihugu cyacu kirimo imiryango itandukanye itegamiye kuri leta ubwo turavuga za ONG amadini n'amatorero hari gihe RGB yasabye ko abantu bayoboye amadini n'amatorero ibaha igihe cya manda y'imyaka itanu none iyo manda y'imyaka itanu isa niyarangiye yari yarabasabye ko bajya kwiga kuba bishoboye ubwo abatarishoboye bagasimburwa n'abafite ubushobozi bwo kuba barize aha rero noneho reka nicare neza n'ahari na nicare neza ariko ubu reka nicare neza amen hori bimeze neza birimo neza pre bimeze bite mushumba ntambabazi ubu noneho nkuko ntabwo turi mu rwego rw'ubushumba numba ubu tugiye mu by'amategeko uri umunyamategeko wize amategeko utanga ubujyanama mu mategeko utanga ubujyanama mu myemerere mu by'ubukristo nk'umushumba byose urabifite urabyemererwa hari abantu bagira batya bati kugira ngo bitwe ko kuko leta yasabye ko byibuza abantu babwiriza abandi cyangwa bayobora amatorero n'amadini bagomba kuba byibuza bafite revo yuko bize teoloji cyangwa bahuguwe abayobora hasi mu maburanche kuba byibuza barahuguwe muri teoloji bafite certificate zabyo abandi za diplome hari abantu rero uyu munsi wa none baciye inkerera mu cyamu bajya kwishakira za diplome zitemerwa n'amategeko ibyo bintu nk'ibyo hari cyo waba ubiziho se buri akorode gye rero
kandi urimo uratanga inyigisho kuri leta iragukurikirana kuko uri umusaza wemere kuba umusenateri kumudepute uri umuturage uri umuyobozi mu buryo mwe cyangwa se ubundi ahangaho ugiye gutanga inama ku isi yose n'abanyarwanda ikintu ngiye kuvuga ijambo bita diplome yego ijambo bita certificate ijambo bita ko wize muri iki gihugu cy'u Rwanda revu Rwanda rugezeho uwayishatse itariyo azisanga mu buroko kuko bazamushinja gukoresha inyandiko mpimbano agambiriye kubona inyungu ze bwite uri murankurikira neza ndagukurikira cyane kuko diplome reka tujye mu rugero nk'uwo njye ushaka ubuti diplome lisansi yayikuye bahita bareba nimero yego bagahita bajya nta nubwo biga bajya kure nukureba kwanza banza kureba iyo kaminuza iremewe irahari irahari ati irahari kabiri ugomba kwerekana letre ikwemerera kwinjira muri kaminuza simwankurikira letre yasabye ishuri admission letter ikwemerera ko wemerewe kwiga aho hantu yego kabiri uko wishyuraga cyangwa uko wakoraga bihembwe urumva bakarangiza bya bintu kawe bifite nuko wagiye wiga n'amasomo ko yagiye akurikira nuko bayaguhaye ibyo byarangira bigaragara kabiri niba ari licence nuko wanditse igitabo yego kiri hehe kiri hehe niba ari masters wanditse teza yawe niba ari doctora uzerekana inzu yatangaje igitabo wanditse icyo rero wakwibeshya kafite ibindi bintu yakuyeho hepfo y'iyo ku Rwanda ngira ngo amategeko araza kumukora araza gukora icy'amategeko ajwe gukora ndumva nkumvije impamvu yayo kenshi ubanga uyu munsi ngo yakanaka n'igicupuri cyangwa yarayihimbye twatumubeshyera ariko hari urwego rangiruti njyewe nize kaminuza hana mfite nshyira modebe ko yemewe accreditation tuye ko iyo kaminuza igize gute yemewe kandi kizakurikiraho nyikubwire se buriya ninjye mbifuze yego izo bakuye hanze zose bizasaba ko zijya kwemezwa mu kigo gishinzwe muri heke kandi aho ngaho bita bari bakiyo kaminuza ibaho ukasanga rero uri amapingu y'ubusa utakaje agaciro kawe havuga ngo abumva barakoze ibyo bintu bashaka hano bazihisha bashaka nuko baceceka kuko itegeko kandi pastor ibi bikubwiye gutya noneho nk'umunyamategeko nanjye nakubaje mu mategeko ubu niho tugeze uyu munsi urwego rurimo diplome yose ko nakubwiye inzira bikorwamo wabyumvise ntabwo wavuga ngo uri docteur uterekana igitabo wanditse n'inzu yagitangaje bakora ubushakashatsi ntiwavuga ngo ufite maitrise uterekana teze yawe wagisomye kwandi ni ryari yego igihe cya graduation cyabaye ryari hanyuma ninde waje kwibahereza kuko twaje kubona ko muri Amerika hari nk'amashuri atabaho ajya nawe leta Amerika itemera nka 36 ibyo rero ugasanga abantu bagiye kubijyamo bagiye kubyinjiramo ugasanga ni ikindi kibazo gikomeye ibyo rero umuntu uzi neza adafite admission leta y'iyo kaminuza akaba nta nagaragaza igitabo yanditse akaba atagaragaza bazajya kuyemeza gute ko ikorera mu gihugu cy'u Rwanda ko diplome ivuye hanze kugira ikorere mu Rwanda igomba kubanza guca hehe muri hehe heke bakaguha ni muri ni heke ni ntuzi bari ubwo kivara hariya ikira kigo kiremera kivara gusa yego yuko wemere amasomo yemewe hanyuma no yibashyira ukadepoza ku irembo bagakubitamo ya kaminuza bagasanga iyo ntinabaho bagasanga ntibona hakandagiye ariko byo ibi nange nayicapa hari muntu yayizana akayishyira hari ntekereza ko sineme reka mbivuge gutya sintekereza ko umuntu uhagarara hera yajya guhimba diplomatiki kuko kuba uri umushumba kuba uri pasiteri ukaba utunze ikintu cy'ikinyoma kitabaho uranyumva neza kandi uhagarara imbere ku ruhimbi kandi uzi neza ko n'icyo wakoze kigize iki icyaha kandi icyo ngicyo iyo ni criminal case ubwo deja ribu hafi aho pingu hafi aho buroko hafi aho nduvuga ngo bigize penal code ninuze ni penal iyo ngiyo rwose iyo ni penal muri iminsi ukora ibintu hanze ukabyita itegeko urumva
bizaba ngombwa ko basaba ko bagomba kubona equivalence yego kuko ubundi iyo umuntu wese yize hanze kugira ngo bashe kugomba gushaka equivalence nazo za kamizo zo hanze burya niko bimera none ukagenda cyo atabare ibyo byose ko barabireba tutagiye kure n'izi diplo n'izi permiso muri Congo kubera haba atari mu bwizerwe bwinshi cyane ngo abantu barebe leta ya polisi yagisaba ko abazifite baza bakoroherezwa bakorera izu Rwanda nk'abantu babazi gutwara imodoka so icyo mvuga rero hari abantu tumaze iminsi tubona bambaye bakanyura kuri social media ngo bashoje ngo masters ukibaza umuntu nti nta n'amashuri atatu ya primaire yarangije urabizi neza ukajya kuvuga ngo afite masters ukumva umuntu nti yashoje amashuri atatu ya primaire ngo ni docteur ukibaza doctora isa gute docteur president wa republika Paul Kagame ni docteur waruzi ko yabaye ari docteur furu nyakubaho aremewe ngira ngo narenze hubwo hanyuma docteur Vincent Biruta docteur Ngirente Edouard nyakubaho ministre w'intebe docteur runaka docteur Sabin Sanzimana uyobora ministeri y'ubuzima docteur runaka docteur runaka docteur runaka ba docteur Rutayisire Antoine aremewe docteur Paul Gitwaza aremewe docteur runaka aremewe ariko tukibaza ukabona umuntu araje mu gitondo ngo ni docteur izi diplome za doktora bazikuraye ko turagira ngo tukubaze nk'umuntu wize ushizemo niko kangoye ubundi ntago waba dokiteri udafite na lisansi nanuze ubundi mbere yo kuba dokiteri ubundi ikintu cyane udafite kuva muri primaire ukajya muri mu wa gatandatu ukaza secondaire ukayirangiza ukajya muri university ukiga icyo twita bachelor degree warangiza ukuyiga ukajya masters wabona kubona masters ukaba kuba dokiteri docteur z'imyaka bisaba rero cyo rero aho kantu ushyizemo nanjye nakubaza icyo kibazo ngo ni gute wabona doktora udafite na secondaire kunyine nakabaza nge nakubajije kuko revo yawe ntabwo ariyo yanjye niyo mpamvu nanjye nakuyobotse icyambere nakugannye nk'umuntu nakuyogannye nk'umusaza nka Revera Pasteur nakubajije ibintu bibiri kandi nyemerera abantu nimuva tugiye impaka babyihanganire nakubajije nka Revera Pasteur hari ibyo nakubajije by'iyobokamana ubu noneho turi mu kintu cyitwa amategeko wowe nk'umunyamategeko ndagira ngo utange ubujyanama mu mategeko ni gute umuntu yitwa afuga ngo yagraduatinze masters uzi neza ko adafite na primaire yayishoje ni gute umuntu yitwa docteur uzi neza ko atarangije n'uwa kabiri wa secondaire biza bite binyura mu yinzira ayo ni amakosa bibaho ayo ni amakosa itegeko rizabafata ko nakubwiye ijambo mbere nuko utaryumvise ndakubwira ngo kugira ngo iyo diplome yemere gukorera mu Rwanda nuko bazamuha equivalence kandi equivalence deposa ya diplome bagahita bari bakibyo uvuga ari ukuri ubwo higi basanze warabeshye amategeko agufata mu ijosi ubundi ntibishoboka ntibibaho kuba dokiteri utarize utaraciye muri izo nzira zose uyu munsi wa none dufite abantu tuzi jyewe ntuye Bugesera urabizi abantu baraje banyuraho bati uburyo turi Nyamata ni Nyamata bati tugiye hano hirya tuje kureba ishuri riri hano twigeho nuko bamwe ndanabatwara mbageza kuri iryo shuri ariko nsanga si ishuri ni akantu k'agasengero kari munsi ahantu mu ishyamba ibintu nk'ibyo bati iri ni ishuri ritanga diplome z'Abanyamerika bucyeye ukwezi kurangiye mbona bagaraduwetinze bati masters doctor masters doctora bay graduating amukwe kaminuza bakanereka ibyo bintu biba bihari ibintu wakoze bitabo wanditse bagukosoye wanarangiza kuko burya kugira ngo urangize ndango muri seconde bayita noneho akakigaragaza hanyuma muri maîtrise ukora icyo bita teze kagira pani gukosora na cyangwa gitabo ngo ngiye ushaka kureka gitabo cyanjye kiri muri library muri iyerika wagiye ukagisanga cyangwa se ntamba bazikira n'ubu ngubu nanakikwereka oya ureme oya reka mbikwereke noneho ndabayikije ibicukuri atangira ashaka ntabiri gisa bakunzi ba Mugisha Rwanda TV Zambuka TV Ikaze TV Rwanda tubibutse ko turi kuri ofisi ya Revera Pasteur Ntambabazi umunyamategeko kandi akaba na Revera ngiteze yanjye dore igifature ugiye muri Yerika kuko gifite amanota yemerera kubamo wasanga igitabo kirimo
critical analyse the document violence women and domestic violence uremewe Kigali Independent University IEK reba itariki August 2015 uremewe n'urugero ngo hahe none se iyo master iyo master uri mu bugeye abo babaza arasasa kasa abatemewe ntabwo turango tuganire ho so kugira ngo arakaze ni inama nenda kugira abavandimwe banje yego bagira inama umva ko afite icyo kintu cyaciye muri zo nzira naceceka bwe katize aje gushakisha ubundi buryo uko leta yacu itanga amahirwe urumva agiye nkwereza kino gitabo bwana muri yerika wagisanga kuko gifite amanota yacyo muri ni laki wakamitabo cyanjye nacyo navuze ku bantu babana badasezeranye iki nacyo nkabwa ko kintango niki ni critical analysis of domestic violence against women and international refugee law uremewe no ku mpunzi refugee law ni mpunzi wazivuzeho ndakidepoza ngishyira hariya ku bagore abantu barakize iki nkuko navuze ku badamu ni ngombwa tubavugeho iki tabo kareba ugasanga bya bindi biri hano ugasanga n'itariki ba defanzo iragaragara itariki ya 2020 nk'iyo yibona barangiza bakakwandikira umunsi bacyashyize muri library ubyo umuntu ufite iyo diplome ya masters ya lisansi yego n'uwo muri secondaire azerekana birote kandi ikindi buryo baruzi ko ugiye gutanga gusaba bakubwira ati kuzana na ki bitane ya transcript bituyihuza n'amanota wabonye so rero nkavuga ngo muvandimwe umuntu uzi ko yaciye mu nzira y'ubusamo itegeko riramufata mu ijosi itegeko rimufata mu ijosi haraho bantumiye kwiga nanjye reka ayo niyo ushaka ariko ayo niyo nyine dushaka ndiga ariko ndabase mushobora gutanga diplome mu kinyarwanda gushyira ko nababajije n'umuntu atwishanye n'abantu ugasanga nta afite primaire undi afite ndabaganije ibi ntabwo nabikora ndaseze ndita nigendera rwose umuntu afite primaire kandi arashaka kubona masters oya ngo batubwe icyo gihe ngo muri iri somo ubwo bikeneye yabona certificat undi akabona lisanse undi akabona maitrise docteur ikazanye twize ibintu bimwe muri rev imwe hari muri 2016 nishwe ndigendera ko nabonaga ibirimo bikorwa bigize icyaha yego so rero bavandimwe n'izimana abapasiteri bagenzi banjye niba uzi kubitsa ibyo bintu ukaba udafite urwandiko rukwemerera kwiga muri iyo kaminuza ukaba nta gitabo wanditse ngo gisomwe teze bagukurikirane urangize ukiyambarira iriya kanzu ushaka ukuntu iyo diplome mu maguru mashyashya banjye mfite n'ifoto y'umuntu yakoze graduation kandi twe atazi no kwandika ariko ntabwo nayigwe ko ndayifite muri telefone ndamuhamagara abaza nti wize rya ambwira ati wanagira ka iyi si ni ukwikora ndaceceka ibi bintu niba koko hari abapasiteri bafite bino bintu barimo barishyira mu kaga itegeko rizabafata mu ijosi da bigusubiremo nanjye nubwo ntibagire ngo ndi kugira ngo babyumve neza ntibagire ngo ndi kandi batumva kuri muravuga nka pasiteri kizagera kuko babwira ati noneho za diplome mwazanye kugira ngo zemerere gukorera mu Rwanda tubahe ikivara ikivaransi izaboneka ite leta bakora bya bindi byose bakubaze bazakubaza transcript bazakubaza amanota kuko buriya ndayafitemo hari bakwereka amasomo yose bashyizeho nateze bakayerekana kuko nibyo ugomba gutanga ibyo rero utabifite icyo gihe urumva amategeko azakora akazi ariko ngaho ibaze abapasiteri barenga bangahe bagiye kwisanga ahantu mushumba ntambabazi iryo shuri ryari mu kahe karere icyo kibazo ntitubyihorere uravuga akarere ntabwo uri buvuge umurenge ntacyo Claude narakubwiye ngo ndi umukuru simvuga ibintu byose ntakubwiye gushyiraho nishobora kuba itanakiriho simvuga inyoni ze mbakana ndetse nanigendera gishobora kuba ari nariho rikitanga gahunda simbizi naze mvuga ntibintu ntibishoboka nta kuntu wambwira ngo uratanga masters mwiga mu rurimi isomo rimwe ukarikuramo diplome eshatu ugafata lisanse ugafata seritifika ugafata na masters na ibintu bibaho wabireba cyakora hari abagabo bamwe bashyira nabo babivamo barirukanse bati reka ibintu ntabwo twabya urumva ko urumva hari urwego umuntu aba yumvamo ibintu rero by'ukuri umuntu uri muyobera muri kino gihugu urambabaje gifite uburyo gifite sisiteme gukurikirana kandi hari uburyo bworoshye bwo kwiga cyane
banemera ko ufite na certificate iremewe ikibazo kiri he uko nyizi cyaronka bitekereza ko bavandimwe bacu nta havuze kuri uyu ntavuze ku hari nabandi baniga noneho tureke nababikorera mu Rwanda hariho na kaminuza z'abaringa zitabaho ushobora kugenda ukishyura amafaranga bakanaguha niyo diploma ariko bajya kureba bagasanga iyo universite ntibaho n'izina uze kujya kuri Google urebe urasanga ama universite yigisha bibiliya 50 yose atemewe muri Amerika atemewe ubwo iyo university itemewe hano yaba yemewe ntabwo ibaho ntabwo bayizi ni baringa gusa murashicara agahita himba ikintu akarya amafaranga y'abantu gusa hari abantu bicara bakavuga bati hari university ziba muri Nigeria ngo zigisha online abantu bafitanye afite nk'umuntu avugana cyangwa se n'abesikoro babaho n'abakesikoro kabandi ngo abahaye diplome bene abo ngabo bo wabavuga iki Mufandi ikibazo navuze igisubizo natanze n'ikiriyo ni kimwe nta mpamvu yo kugira ngo ujye kwishyira mu bintu byukuzanira mu cyahano utuma umuryango ujye gufunguza ubusa iga ibyo ushoboye iga ibyo ubashije kandi burya ntabwo tubeshwaho n'amadiplome tubeshwaho n'isezerano ry'Imana isezerano ry'Imana nubwo diplome rero niyo byakuye ngo ujye gukora amakosa banze urebe urebe ushyiremo kuko yarabyoroheje reba iyo kaminuza bakubwiye yego noneho urebe muri Nigeria iremewe ifite accreditation muri Nigeria harabara yayize kuko niba Amerika ivuga ngo ama atazwi bagashyiraho n'amazina yayo n'aherereye yabaringa South Africa nuko byanabaho kimwe nuko n'ahandi byanaba hivyo ati niga muri Korea no gasanga ntibibaho ibyo byose rero kuba umuntu yagombye kugira amakenga akibaza niba kugira ngo cyangwa se mu bindi tutazi ariko washoje izo nyigisho Dr. Ngirene Dr. Vincent Biruta Dr. Sabin Sanzimana Dr. Runaka Dr. Twaje Utayisire Dr. Paul Gitwaza muri teoloji abantu nkabo baba docteur tukajya kumva tukumva nabandi hanza tuzi turebana twari turi kumwe ejo bugacya bakatubwira ngo hari ahantu ngo bagiye kubona diplome ngo ni ba docteur ni ba masters ibyo bintu ntamba bazuri masters ejo haje ni ngo ni masters mu gitondo aravuga ati hari ahantu bambwiye ngo nige mu gitondo bamuhe masters masters y'ukwezi baho ahubwo se kurawe ugiye muri logique baho icyo kibazo mfite maîtrise yiga imyaka ibiri babonye ko n'ubu ngo bagiye gusubiza kuri kaminuza mu myaka ine buri sense ubundi yari twiza ari imyaka ine yego twiza ari imyaka ine twiza ari imyaka ine twiza ari imyaka ine yego bashyetse ngo bafite gusubiraho ya myaka ine mwarabyumvise nyamara kuza imyaka ine lisansi ugomba maîtrise ugomba kwiga imyaka ibiri kandi ubwo ugomba gutsinda amasomo yose ushobora no gutindamo yego doctor ushobora kuyiga bitewe n'impamvu ari cyo bita by research ushobora gukora doctor kubera kubyo ubushakashatsi gusa akaba no gucira mushuri ugakora ukayikora ukayibona nibura ni imyaka ine itandatu kongeraho ibiri ikaba itandatu ikajya ine cyangwa itatu bikaba imyaka icyenda kugera ugere kuri iyo level uri ku ntebe kuri wiga gusa online ushobora no kwigira mu rugo rwanjye tutavuganye ariko ibyo twasobanura gusa icyo mbona cyo Claude twe ntiwabona doctorat nta lisansi noneho n'ikindi gitego hari izindi kaminuza zigusaba ngo kugira ngo wige doctorat ni ukubanza ukazana icyo twita profane cyangwa se icyo twita andi masomo atari muri doctorat burya ukuntu bashobora tubapfa kwemerera kwiga ikintu burya baba bati banza uzane indi diplome ufite hariya yego iyo rero nkasanga ko ku isi nta udashukwa nta utibeshya ariko kwishukira muri iki gihugu ni intambara kabisa uramutse ugiriwe ubuntu cyangwa ukumva izina ryawe ryanomwe bakavuga bati Ntambabazi Jean Baptiste inama ya guverinoma imunomye kuba yemeje ko ajya gukora mu kigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza RGB mu ishami ryo kugenzura imiryango itegamiye kuri leta n'amadini n'amatorero arimo niki wasaba amadini n'amatorero mwivuga butumwa ryabo ugeze kuri iyo ntebe nakibabwira wakivugiye hasi ndavuga ibyo ntazakora kubera icyo utazabikora se n'ose harwo banomye ufite masters uri umunyamategeko urimo uraniga we to none se kucyumva ko ibyo bitabaho kwizera kurarema nimagera nzakubwira ntabavuga imigambi hataragera akubwira umuntu ngo hanyuma tu ahubwo wambaza ku giti cyanjye
Dr. Yusta Kaitesi, CEO cyangwa se umuyobozi wa RGB Rwanda Government, Rwanda Governance Board, ari mu itorero ryitwa hari ya Kagugu, itorero Omega Church kwa Pastor Tayiri Ryoza. Yavuganye n'itangazamakuru ari rya YouTube n'abandi, avuga ko abantu ko batayobewe, ko hari abantu bafite za diplome za magui, ko umuntu wese bazafatana diplome atabanje kugaragaza certificate, atabanje kugaragaza diplome y'amashuri atandatu abanza, ngo yongera agaragaze lisansi yo mu kigo kizwi ko bafite uburyo amategeko afite ukuntu abiteganya. Ibintu nk'ibyo babivuga iki? Ibintu nk'ibyo rero nibyo nyine yavuze. Urasaba iki abantu bakora ibintu nk'ibyo? Nibyo nyine yavuze, nibyo nakubwiye cyagiye ku rode jyawe munakubwiye ngo hari uburyo ibintu bikurikirana. Ntiwabana, ntiwabona doctor. Icya mbere ni ukubanza kureba ikigo cyayo guhaye, lisansi wayiguhaye, uwaguhaye maitrise, uwaguhaye certificate. First of all, icyo kigo kiremewe. Kabiri, wakinjiyemo ryari? Zana birote, zana transcripts zawe, amanota wabonye na diplome. Umunsi wo kwiga n'umunsi wa graduation. Yego. Setu. Setu. Bashyire muri mashini basanga bidahari. Inkiko zikubona. Hari ibigo byatangajwe byemewe nyurayifu na n'ikigo cy'abangirikani, niba ari kaminuza y'abangirikani ngire ngo imasaka, ibintu nk'ibyo. Benshi bamwe mu bari barashatse diplome za baguyi bagiye gushaka seritifika z'amahugurwa ya nyurayifu. Birashoboka ko umuntu yagira masters akajya gushaka seritifika y'ameza angahe? Wava muri masters ukamanuka ukajya mu bishokoro? Bishokoro ni biki? Ntipfiyo ngiyo nyine mu kabande. Nuvuga ngo uri docteur, uhawe diplome ya doctora, uhawe diplome ya master, masters ari hejuru ya lisansi, ukongera ugasubira inyuma ukajya kwigira seritifika y'amezi y'amagurwa y'amezi atandatu. Kwane umva nyine ko abazi ko ibyo afite atari ukuri. None se hari wakwiga amashuri ari munsi yayo wize? Shyira muri logique na. Shyira mu nyurabwenge. Nakwiga amashuri yayo nize. Hanyuma. Ariko nemera ko nshobora kuba mfite maitrise. Yego. Bikansaba kujya muri lisansi kwiga ikintu nifuza kwiga. Ariko ntabwo najya muri secondaire ku kintu. Ntabwo wajya muri secondaire ku kintu. Birashoboka ko umuntu ufite na doctorat ariko akaba ati hari ibintu ushaka kwiga agasubira hasi biremewe, ariko ntasubira hasi muri bya bindi. Ahubwo twamenya ngo yagiye gushaka certificate yiri. Okay. Basangaje gushaka. Pastor Mutesi wa Bumuzi. Aime Prédacier. Ah, mukozi w'Imana amaberwa gutera. Wowe se uri wiki? Ndi umukozi w'Imana. Jewe se ndi wiki? Nawe uri umukozi w'Imana. Bishop Gerard ni wiki? Umukozi w'Imana mwese ndabemera. Okay. Mutesi ejo muri tumubona ari kuri kamera agaraduwe ya ndiye gukora gato ariko ntimwihangane amanutse nibanagire sinzi nta kibazo ariko ntibibagirwe ikibazo cyanjye umuriro wanjye ndabizi urubujya ufite ubwenge bwinshi burenga na kamera umuriro urimo urajyamo Pastor Mutesi Aime Prédacier yambaye ikanzu yagaraduwetinze avuga ko yagaraduwetinze afite n'indabo ariko bamuhereje indabo ntabo twabonye avuga ko yagaraduwetinze ntabwo yatubwiye ishuri yizemo ntiyagaragarije si ishuri yizemo ahubwo yagaragaje ikanzu iriya kanzu umuntu wese ntabwo ashobora kuyikodesha akayambara reka maze nkubaza ntabwo byemewe ko umuntu yakodesha ikanzu akayambara akavuga ibyo bya mbere bakorodeka duhere ku bya mbere yego ariko reverend ntambabazi ndakwinginze abantu iyo tuje kukureba abantu baba gukeneye ibintu bifatika kuko ndabizi ugira za maguyi z'amacenga ukanyura hirya ntabwo nshenga nagiye aha sawa ukuri ku kibazo yewe watangiye urambaza yego
yababwiye université yize yego kutayivuga no burenganzira bwo burenganzira cyo ntago tugomba kuhinjira icyo cyakabiri yakanze umuntu wese yayambara umuntu wese yayambara yanayidodesha yanayigira yanayigira yego ikiyigira nicyo wakoreye rero kutakubwira kaminuza cyo si ikibazo no kuba yambaye si ikibazo ahubwo ikibazo biremewe ngombaza ntago ncango nyimaguye ntuzunyamunya maguye ni ibintu bica ntamunyira maguye mutese gewe twariganye mu ishuri rya toroshe igitwaye mawusi ndarize ryabaga hari ya ba Samweli bari abatambusaga ibiganiro kuri impuze muri abo hari harimo nabari nabandi hashatse kuvuga nyuma yaho byagiye kuri uriya mu mwapotere Joseph Munyakabanda twambara mutesi ntabwo yambaye uwo mwaka urarangira icyakoza diplome certificate nyirango yarayibonye icyo gihe ejo mundi arifata abwira abantu isi ngo yatangiye kwiga 2019 kandi yibagirwa ko twiganye umuntu ejo mundi arambwira ati asanga muhiri wanje ambwira ati nje kukugisha inama hari umuntu w'umu bishop witwa bishop wambwiye ko yampa diplome ya lisanse ya teoloji muhaye udufaranga dukeya ko na mutesi yayimuhaye ejo bundi kandi akaba yarambaye ikanzu izo diplome urazivuga hiki ni jye ubyivuge si wowe ubivuze subiza ibyo mvuze ibyo nabigusobanuriye kare nakubwiye ko izo diplome ubwo kibazo uri gushaka kuvuga icya mbere giye nkubwire wowe urumva ko we na pasteur mutesi muraziranye turaziranye ubundi uriya muntu muraziranye turaziranye ndabyemera kandi mwahuriye ku bintu byinshi pe kwa je technique ariko yo ntayirimo oyi je technique sinzi systeme kwa je ibyo mvuga uhurira ku bintu byinshi ntabwo mvuze ibyo je technique abantu badashobora kumenya ntabwo mvuze ko muziranye kubijyanye no kuba abantu bakundana urukundo rurenze urwego cyangwa ibyo mvuze ariko bigaragara ko hari ibintu byinshi mugenda muziranyeho mwagiye mubanaho mwati sinamukoresheje ati yarankoresheje undi ndamushima undi simushima bigaragara ko ibintu byinshi mubiziranyeho murabiziranyeho pe ariko yindi yo yego ruhande rwanjye ndagaruka ku cyo nenda kukubwira yego aramutse ni inama ntanze yego aramutse zi neza ko bitaciye mu nzira ikwiye mu maguru mashya yashaka ibikwiriye kandi uburyo burahari kuko izo zo barazitanga izo baranaguhamagara tese ubundi uri ndukerwa kubera iki umuntu akaki byarabikora ibyo bintu ni biranababaje cyane kubona umuntu muzima yashobora kuba yajya gukora ibintu bidamushyira mu kaga no mu ngorane ariko uyu munsi wa none ngewe sindi bwemere ku byo wabwiwe sindi bwemere nuko ku byo wavuze ngo uwo muntu ngo reka rugemera akabindi umuntu yarambwiye ati dushakira abantu baza tubahe diplome ubuntu nabinyibwira ku famu kanaka twarayimuhaye kanaka twarayimuhaye pastor ntamba bazitwara mwingize ngo azige arabyanga nubwo wanze kuvuga hariho jyewe ndahaza ariko simpavuze ariko narabyanze warabyanze yaranabinyemere ko wabyanze urumva icyo gihe pasteur Rwibasira we yagiyeyo wo muri Betsaida uhitwa Kanija we yagiyeyo mu Gasiata ndemewe wageze muri ubwo buryo bwo cyane bikomeye yanarabanye hanyuma ubwo rero Regagemaze kwangira babiri. Hari n'indirira ahandi hano. Kwa je systeme. Rero icyo twavuga uyu munsi wa none nuko nibyo tuba tugira ngo kubera ko abantu bakuzi nk'umusaza umunyangamugayo utanga ibitekerezo Bishop Jean Mugisha uramuzi? Ndamuzi cyane. Atari cano yitwa Jean Mugisha atari cano yitwa Mugisha Rwanda ariko. Ko wa Mugisha ni benshi. Umugabo yitwa Jean Mugisha aragira ati buriya nembera umusaza ntambabazi. Kubera ko agira amagambo y'ubwenge yaranavuze ati hari umunsi ngo arashaka ngo kuzakujyana muri hoteli imwe ntabwo yayibwiye ngo akugureyo kofi ahubwo yaravuze ngo arashaka kuzamusezeranya uzamusezeranya munsi yabonye umugore Claude nawe ndahazaza ko igihe cyose nkiri muri ADPR ntabyo nakora kubera uyivuyemo se ntabwo nenda kuyivamo burya abazivuyemo bose bateganyaga kuzivamo se
uburenganzira bwabo n'inshingano zabo igihe cyose kigengwa n'amategeko y'itoro rya DPR mu Rwanda mu gihe nkiri munsi y'amategeko agenga sinshobora gukora icyo kintu ko nabanyuranije n'ibyo nemeye n'ibyo nasinyiye byose ariko mu gihe naba ntakirimo wabirangiza ariko ko shimije urakumvise ariko buri gihe nakumvise buri gihe reka tuvugire ijambo yego igihe ukiri mu muryango runaka itorero runaka yego okay kubera natwe buri munsi wa none ugiye ukoreba baravuga ngo itariki 17 z'ukwezi kwa 9 2014 pasteur Ntambabazi yari mwarimu itariki 2 z'ukwezi 10 z'ukwa kabiri twamusengeye ku pasteur yego itariki 15 z'ukwezi kwa 12 yego pasteur Ntambabazi twamusengeye ku burevera ugiye mu kicaro cya DPR usanga amasezerano nasezeranye yigeze gute ari menshi arahari nyine arahari bazira hari n'itariki bazira kigera mu gihe ukigengwa n'ayo mategeko icyo cyose wakora kinyuranije n'amategeko yego kubo mu muryango umwe kubera ministries abantu benshi nabo bakubatiza banava no hanze ndabwira ngo akira abantu benshi ubu niwe wenziye rero niyo mpamvu ndavuze ngo nshaka kugutamo kugira ngo nuko gukwega ngo nkunze ari mu kiganiro nkawe ntabwo ari ukugutamo umuntu uzi kugira ngo bisobanuke neza iyo wakiriye abantu kuko n'ubu twageze hano abantu ari benshi nuko bavuze bati ubasabye ati nimwe muretse gatoya mvuga n'itangazamakuru turabona abantu ni benshi bakugana ngo basengere abandi bagira inama ingo zabo hari nabo tuganire baratubwira bati urugo rumeze nabi umugabo umwe ati turaganira ati ntabwo ndara mu rugo ati mfite urugo mfite imodoka mfite iki ati mbaje kureba umushumba ngo angire inama ndamaze ntese uri umukristo cyangwa ati ni umugatulika iyo uhuye n'umugatulika ukeneye no gukizwa akeneye kubatizwa ubigenza ute umworiyanta mu itorero yifuzamo cyambere abantu bona baza kundeba ntabwo benshi babaje muri gahunda yo gusenga cyangwa kubwiriza abenshi babaje no kunenda muri urwo rw'amategeko nabyumvise ko ngifite kampani yanjye iri ya logistique yanditswe muri RDP yanditsweho yitwa social and legal consultants nabibonye no kugitabo nibyo ko kazi nkora hashobora mu mategeko amugira inama rushaka gukizwa ndamubwira ngo wumva wajya he ko bakiri cyambere kuyobora umuntu yego buriya ntabwo wafata umuntu ngo umuze nabwo urakuti umva wajya umva wajya avuga ati giye mbona nakizwa ndi muri ADPR ukamworiyanta nge numva najya hari ukamworiyanta uyu munsi wa none umwa ADPR ku mwade umugabo umwa ADPR n'umugore umwa ADPR iyo bashwanye urugo rurimo rurahirima bageze imbere yawe umwe akavuga ati arankubita dore mfite inkovu dore bikini bikini biki ubagiriye he nawe ndamubwira ngo ntabwo ndabwira ngo usengere jya kureba umushumba ugushumba mu gicyo kibazo mu by'amategeko we wamugiriye inama mu by'amategeko burya ndakubwira ngo urengana niwe ushaka inzira yacamo yihuta sinjya kumenyera Ntambabazi ni ukuvuga ngo umuntu aje akugana akeneye ubujyanama bw'amategeko atari nk'uko twe twaje ubu ngubu ndetse turimo turabaha ubujyanama nta nubwo ari n'ubuntu kuko ni umwanya watanze umwanya natwe twafashe turaza umugabo w'umwa ADPR n'umugore we na iyo bari kuri revo umwe arara mu cyumba cye undi arara mu cyumba cye kandi bararwana barenda kwicana ntabwo bagira ni ugusubirana ni ugutandukana nakubwiye ko ubundi nta muntu ugira umuntu inama yo gutandukana mu buzima kugira umuntu kwihangana kuko zubakwa ihangane komeza urugo bari bwumve umugore wishe umugabo cyangwa umugabo wishe umugore amatwi yanjye yumva byinshi nk'ibyo se ko nta subiza ibyambaro ushaka ko nza n'ibya kabiri reka ko roge ntabwo wangira gutya ngo icyo wabwiye mbema gisirikara mu mutwe wanjye ikintu nubwo wambaza ni buruse ko buriya naho twareye ikiganiro ijambo rya mbere ndyibuka muri njye buriya ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ushaka kubwira ndagusubiramo iri jambo rimwe si umwa ADPR gusa n'abandi bose nta muntu n'umwe usibye natwe ubwacu no mu rukiko na leta ntiyifuza ko abantu batandukana bifuza ko abantu babana amahoro wigisha abantu ko bakwiye kwitwara ukabagira inama kandi uti ibintu mubitekereze mubikoreho nta muntu muzima ubwira umuntu ngo nimutandukane ahubwo wambaza ngo uje kugisha inama yo gutandukana umubwira iki ubona mba cyo ikibazo nk'umunyamategeko nibura ubwo niho tubereke mutumushaka gutandukana kandi ari umukristo aje iwawe uramubwira ngo ki
Bwana Reverend Ntambabazi ukaba n'umujyanama mu by'amategeko harabaza kukureba bakugisha inama mu by'iyobokamana mu myemerere hari nabaza kukugisha inama mu ishami ryijyanye n'amategeko tuzi neza ko iyo umuntu agiye kwa metere hari consultation itangwa wowe ubanza ugasaba consultation usaba nangahe cyane hayo usaba aka nakazi kanjye rwite nuza nzabikubwira kandi turimo turanamamaza oya Mm. Uko namamaza agaruko namamaza koro ntabwo nkunda gushyira ubuzima bwanjye hanze cyane buriya kandi ari business oya business yanjye nti hari umuntu ushobora kuza ubonye iki kiganiro agafata inzira aturutse ku ruhuha cyangwa se aturutse njye ntabwo nshyira imbere amafaranga sinshyira imbere n'ibiciro nshyira imbere umutima w'umuntu ubabaye first of all ntabwo ndu ntabwo ndi umunyamategeko w'umupasiteri ahubwo ndi umupasiteri w'umunyamategeko yego kajambo bose nakumvise nibura kumvise bihuta nakumvise oya gasubiramo numve ko wakumvise n'abakumve cyane ndaza kukumva neza nikubwire neza oya kurobatwa nakubwiye ngo yewe si ndi umunyamategeko w'umupasiteri ngo habanze itegeko umupasiteri buze nyuma ndi umupasiteri umunya mategeko ndabanza nkakumva nka pasiteri nkakugira inama nka pasiteri none cyo gihe nta giciro gihari ariko iyo umuze kwabuka buti wagiye namaramaje ngomba kujya hehe mu mategeko mu rukiko nta bindi nta mwanzuro okay sawa cyo twinjira muri iyo gahunda nyine icyo gihe kandi twumvikana bintu bigakorwa urumva ko ni bya bindi bavuga ngo ibiburiye mu mashyiri ijya mu miti ni ukuvuga ngo icyo gihe mbere mbanje kwitwa umunyamategeko w'umupasiteri nabwira mbere kuvugana nawe borudero hafi hari ariko yewe mbanza kuvuga nk'umushumba reka sane ya mitima yego ibyo urumva yuri umupasiteri n'umunyamategeko utandukanye n'umunyamategeko w'umupasitori umva ko pasiteri buje ryari kandi itegeko ubundi umunyamategeko mbere ni kashi kuko no kugira inama n'ibi twavuze ni amafaranga uremewe hanyuma tugana ku musozo Minisitiri w'umuryango n'iterambere aherutse kumurikira inteko y'amategeko umutwe w'abadepite umushinga w'itegeko wo gutandukana ndetse no gushyingirwa ku bana batara ku bana b'imyaka 18 uziko itegeko ryacu ry'u Rwanda ritemeraga ko imyaka 18 abasore n'abakobwa bashyingirwa hanyuma uziko divorce byasabaga byibuza umwaka amezi 12 umushinga w'itegeko wamurikiwe inteko y'amategeko uvuga yuko byibuza mu batandukana kuba babanye byibuza imyaka 5 kandi kindi noneho bagera ku mitungo bakareba Claude yazanye iki runaka we yazanye iki n'urugero ntanze Prince washatse uyu mukobwa Prince yarafite iki umukobwa washakanye na Prince yarafite iki byibuza minimamu imyaka 5 ibyo bintu bivuga iki katurindira inteko ishinga amategeko izabyemeza nk'umuturage se n'icyo gitekerezo aya nta comment natanga ntacyo natanga kuri ibyo No, don't you get Kuba, I'm not sure.
ibyo byose reka tureke umunyamategeko buri icyo umunyamategeko mu nteko ni uzafite umwanzuro azafata ariko ziko aho ngaho bayi ngo mu byo kana kavuze ntacyo ndeza oya ntagaruka ngushubije ntabwo mbwiye gutyo hari umushinga kintu bita umushinga arakwiye kuwemeza buri ya itegeko ryose rijyaho kuko babashaka gusubiza ikibazo cyo muri societe ubundi itegeko ryose rigiyeho ridashingiye ku mibereho y'abantu n'ibyifuzo by'abantu n'ubuzima bw'abantu ryategeko rirabanga kuba rero ari ministri w'umuryango akabona ko ibyo bikwiye agashyiraho umushinga azanafata umwanya wo gusobanura impamvu y'uwo mushinga noneho umunyamategeko wo mu nteko avuga ati okay turumva uyu mushinga wuko sibiberanye harageze ko abana bakinirwa muri iyi myaka ese ni byiza ko abantu barindira ya myaka itanu niyo bashobora gutongana guhera mu mwaka umwe kugera ku itanu babakibana amahoro koko naho babitese ubundi cyakora ese kuki kuko hari ibintu byabagaho umuntu yaza yabaye ukwezi kumwe yaratagitinze umutungo agahita asaba divorce abantu uramenya se aho byanabaye hano na hafi ahangaha umukobwa n'umuhungu agiye gusezerana bati turasezerana ivangamutungo umuhungu ati ndabyanze ise umukobwa ati mwigendere tubyihorere numva ko umukobwa yari atagitinze iki umutungo yaza yahagera kabiri ntashaka no kubyara ati divorce agasaturamo urumva umunya uyobora abayamenye za mpungenge abanyamategeko ro bazicira barebe se koko iri tegeko rirakwiye se societe irakwiye se muri ya myaka 20 wa mwana yarangije nibura prime ya secondaire ese umundi birazanashoboka niba imyaka 18 yemeye gukora akazi bana 13 yemeye gukora burya 18 yemeye gukora niyo umuntu yemere kuba yaba director ranaha afite iyo responsabilite yo kuyobora abantu ese ntiyashinga n'urugo ibyo byose rwagomba kubijonjora bakareba bakabona ngo se ko kiri tegeko abanyarwanda bararikwiriye ririziye mu gihe niyo mpamvu ribona itegeko ryasohotse nuko rikorwa ya nuko rikorwa tuganira na honorable Tito Rutaremara yatubwiye ko ngo atari na bose ba 18 ngo nuzajya bisaba akarere kakareba ko bikwiriye ariko na mbere byabagaho ugaragaje impungenge byacaga muri ministeri nyirango byabagaho ku mpamvu runaka bakanazisobanura ariko biramutse itegeko ugenekereza ko itegeko ubundi rishyirwaho muri sosiyete irakura sosiyete irakura umuco urakura ubuzima burakura imibereho irakura uko abantu bagenda bazamuka hari amategeko amwe bagomba guhinduka so umunyamategeko yacu ati soko birakwiriye ibi nabyo ni ibyacu bakaryemeza tugasobanura ati tukaryemeza yego hari abantu bakunda kukubona ubwiriza kwa Apotre Mignone Alice Kabera muri Noble Family Church na Unity Foundation bamwe baravuga bati nta mbabazi birarangiye agiye kuba umushumba wungirije Apotre Mignone ibyo bintu abo bantu babwira iki Mm. Imyaka yose mbagiye ubu niko byibutse njyewe ndi muri ADPR ndi umu ADPR nzahora ndi umu ADPR azashingura ndi umu ADPR kuri Pentecoste sinzarirega sinzarihagurukira sinzarirwanya ritanyitaho ryanyitaho njyewe ndi muri ADPR uyu munsi wa none nk'umusaza uri mu ntuze uri mu basezerewe Kintana ubwo nasezerewe kimenye inkuru izanjye njyewe nige wasezeye mbere muri 2017 wasezeye ku bushake bwawe cyane nyobora paruwase ndandika letre ndazifita wayoboraga iyi paruwase paruwase ya Rukiri yakiri mbasaba ko ngomba kujya kwiga hanze baranyemerera yego ndagenda kwiga nanditse kwezi kwa 3/26 basubiza 16/6 kwezi kwa 7 ngarutse mbabwira ko ntashobora kuyobora babanza 17 ndabyirukanye bavuga ngo isengero zikora amasuku ndabafasha ndashobora nabaganira 19 ndabwira nyoya njyewe ndacyari muri mise en disponibilité none se urumva ninde wansezereye Reverend Pasteur Ndayizeye Isaïe aramutse agukeneye akabona ko uri umugabo ufite ibitekerezo kandi ushoboye kandi ko kuracyanashoboye bakavuga bati twasuzumye inama komite y'itorero yasuzumye isanga ukwiye kugaruka mu itorero ukayobora umukumbi wabikora igihe cyose usibye no mu itorero haba no mu gihugu haba n'abo duturanye ahantu hose babona ko umusanzu wanjye ukenewe ko yewe
na haraniye kandi mari fuzo kugonda rutere imbere buriya nawo mpamagaye muri gahunda zawe nkabona ko hari umusanzu nkeneyo na utanga pe kandi haba mu bitekerezo haba imbaraga mu rufu nge ni ko mbaho wakoze cyane nirinda kuba nakwitumira ariko nawo bugawo mwiye uti none se nkubwiye twaje ngo ikiganiro cyane mu kanya bajya gushyingura muri imyo umuntu w'umupasiteri wagize ibyaha pole sana pole urumva ariko navuze ngo navuze ndeka mbanze nze dukore ikiganiro ari wabona ko abona bakabimbwira pana kunyandikira urwandiko ngo twageze gutya nkabona ko uwo musanzu ukenewe cyane ko babonye ko nta wundi wakabikoze usibye nabo yaba igihugu yewe n'uyu munsi wa none no mu kazi kandi nahozemo naho babona ko bankeneye nashyiramo umwambaro ariko buryo kabisa nashyiramo umwambaro bakawumpereza ngashyiraho umwambaro ngafunga ibikwiye gufungwa nkazirika mu myaka yanjye akazi kakendereye uremewe emuve turuwa bakukunda kukubona kuri social media n'urugero bagusabye bati nka pasteur ntambabazi mushumba kandi wa gahunda system ngwino ujye udusengera wajyayo ntabwo najyayo kubera icyo utagira kubera ko hari amategeko n'amabwiriza ngendera aramutse yubahirijwe aya amategeko yayo amategeko n'amabwiriza nayawe cyangwa nay'igihugu ngiye mfite mfite urwego ngomba kubambarizwamo uyu munsi nubwo ntakibarizwa mu ngabo ariko mbarizwa mu cyo bita reservist cyewe urumva neza ndi retired ndabyumva kandi numva nubwo ndi retired ifite itegeko rigenga ba retired hangaha so nongera kugicasha gusobanurira nta bintu nakora binyuranye nibyo ngomba gukora bigende n'amategeko abazo kabiri ndi muri ADPR kereka ADPR ntumyeyo sikuru n'ora urasobanukiwe ari ADPR na n'igihugu kimwe muri byo utumwe yego kigutumye wa ntiwagenda wagenda utumwe na mesi igihugu arubwo kiyohereza abantu kwa sekuru urashaka kuvuga iki none se uvuga none se umuntu ko igihugu cyo cyoheza aho ngo ari muvuga ADPR buriya nayo iBugande iyifite yo ariko ngo ntabwo yitwa Uganda yitwa PCIU yego nacyo ministri w'ubanyi n'amahanga turashoje aherutse kujya mu nteko ishinga amategeko abadepite baravuga bati turashimira ingabo z'u Rwanda zikomeje gucunga umutekano w'igihugu cy'abanyarwanda cyacu cy'u Rwanda ndetse n'uw'abanyarwanda muri rusange n'imbibi z'igihugu aravuga ati genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda igihumbi kimwe 1994 no muri Congo yatangiye gukorwa ati ntabwo dukwiriye kureberera ibyabaye mu Rwanda kubiye no muri Congo wowe urabivuga iki dusoza bona kindi kintu ngiye kukubaza ye navuga ngo uko twabonye genocide ari mbi mu gihugu cyacu twifuza ko nahandi yaba twifuza ko nahandi yaba twari turi kumwe na Reverend Pasteur Ntambabazi umubyeyi umushumba ufite na ministeri yigenga yiwe ku giti cye abereye umuyobozi managing director cyangwa se CEO kimwe muri byo yitwa ubumwe bw'abera ministries urajya kuri Facebook urayisangayo urajya kuri Twitter cyangwa se Instagram ndetse no kuri WhatsApp kuri nimero za telefone zigaragara ari zagiye kuduha mu kanya hanyuma twaganiraga byari ibitekerezo byiwe ibyo mwumvise uwamubazaga yari Pastor Claude Niyonzima kuri kamera yari Press ndetse na Hori mushumba turagushimiye watanga telefone zawe hari abantu bakuzi bari barakuze batari bazi umwe bw'abera ministries bavuga bati twongeye kugirirwa ubuntu bwo kubona Reverend Pasteur Ntambabazi kongere neza wayandika munsi buriya oya ntabwo ari kugira neza n'inshingano mbere na mbere Claude ndagushimiye kuba waje hano tugakora ikiganiro buriya njyewe mu ruhande rwanjye siko ntakunda gutanga ibiganiro nabisa nk'uwahagaze yego njyewe nuko njyewe mu ruhande rwanjye njyewe ndakubaha nanjye ndakubaha cya kabiri nkunda kugira ukuri niyo mpamvu abantu benshi batagira ukuri banga ukuri yego icyo Imana igomugisha nakoze cya kabiri nshaka kuvuga niba ntavuze ibyo umuntu ashaka ko mvuga ambabarira azaza byivugira yego cya kabiri ntabwo nakoze ikiganiro nifuza kugira uwo nkomeretse cyangwa se kugira uwo mbabaza yego byari ibitekerezo natanga gashobora kutabishima cyangwa kubishima yego ariko reka ngire ka kandi ka uwo dukomerekeje atubabarira yose uwikomerekeje urora kumvise uwikomerekeje we araza kuvurwa nande so byari ibitekerezo byacu Imana ibamushatura bakunda komeze mugubwe neza
nimero yanjye ni 0785 45 28 Imana ibahumurije. Iyi nimero muraza kwisanga munsi y'ikiganiro cyangwa munsi ya titire, niho muza kwisanga nimero ya Reverend Pastor Ntambabazi Jean Baptiste. Reka tugushimire mushumba Ntambabazi, uvuza amagambo y'ubwenge, amagambo meza arimo n'iyobokamana mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi bikomeye, amagambo yungura abantu. Badushyira imbere y'Imana ntituve mu ofisi yawe amarabasa. Urakoze Imana, turagushimye ko abanya natwe, turagushimye ko dukunda, turagushimye ko Imana yacu, turagushimye ko ibitangaza, turagushimye kugira neza umugisha wa bose abanyarwanda, abarundi, abafite inyarwanda bose n'abatacyumva ariko abakeneye ibitangaza byawe, mwami wakora ibitangaza abantu muri byose, turinde twiringiye kwakira imirimo ikomeye ikomokaho mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Murakoze Imana, ibahe umugisha, kora subscribe, like na comment, dukomeze gukurikirana ibiganiro, komeze urebe ibiganiro bitambuka kuri Zamuka TV, Ikaze TV Rwanda, Mugisha Rwanda TV. Je yari Pastor Claude Niyonzima mwumvaga kuri kamera ni Presi na Hori, mutumirwa yari Reverend Pastor Ntambabazi Jean Baptiste. Nakagaruka rero tubabwire ngo turabasengera kandi turabakomeje, mukomeze kwihangana ndetse tukungurana ibitekerezo. Ciao ciao.